yavuye mu cyaro cya Kabarondo arazamuka yikoza kurya mu baturanyi ba Nyagatare muri ekipe Sunrise arakomeza arigaragaza arigaragaza cyane polisi iramugura imuzana I Kigali yitwa yabivuze niyibikora ze police football club bitatu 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 police kimwe police bibiri police bitatu ku munota wa mirongo inani neza mu kadomo police itanga isomo rya ruhago iyo bivuze bamwe nimumwemera ariko bizarangira mu mwemeye uyu muhungu ikaba rondo kabisa abadefanseri b'ikipe ya peri bagira ngo yarariye mu by'ukuri umusifuzi w'igitambaro witwa ndagije imana peace aravuga ati ntago ararira igitego giterekamo ariko ndabona umusifuzi aje kubaza baracyanze se nahita numirwa nahita numirwa kuko umusifuzi umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim ati yarariye baracyanze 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 dore ibintu bibereye kuri stade regionale ya Kigali Nyamirambo wewe iyi vari turutse hehe iyi vari turutse hehe ariko uyu mupira bizagenda bitamwe ukagira imana mwe igitego baracyanze umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim aragiye abwira umusifuzi w'igitambaro cyameje aramubwira ati nubwo icyameje ukoze inshingano zitari izawe nubwo arizo ushinzwe igitego baracyanga vare yaje ryari ariko ntabimenye narangaye nasigaye inyuma vare yaje ryari abakinnyi ba polisi bashaka kurwana none se ntabwo bibaho bino bintu umusifu ewe ariko birasobanurwa bite mbuza amagambo mbisobanuramo umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim arabanze ajya kureba ndagije imana ndagije imana umusifuzi wa kabiri w'igitambaro uri ruguru wemeje igitego none ikintu kinyobeye umusifuzi wo hagati aje kuganira n'umusifuzi wa kane n'umusifuzi w'igitambaro utari ku ruhande rw'ahatsindiwe igitego uyu musifuzi ntabwo akagombye kubibona barangije igitego baracyanga mana nyagasani mana yo mu ijuru mana yo mu ijoro abantu baravuga ngo abanyamakuru ngo bavuga ngo imisifurire ngo barakritika iyi match nyatsi nanayisoreza hano mbega ibintu we mbega amahano mbega ishano ibi bintu kafi bibonye kafi bibonye abo basifuzi usibye kubahagarika yanabafunga yanabafunga ishano ricitse umurizo babaza induro ku manywa njyewe biranyobeye biranyobeye mana nyako si ibintu bizashoboka gute koko ibi bintu ndabivuga ne ko amagambo mbuze icyo mvuga vare yageze mu Rwanda sinabimenya yesu we yesu mwami sha reka mbyihorere reka mbireke abasesenguzi mufite uko muzabisesengura mashami ari kubwira abakinnyi ati mutuze ati mubyihorere si ibintu bibaho ntago bibaho iyi videwo nigera muri CAF bashobora umwe barabafunga nta rwari kubahagarika gusa dore ishyano ngo riracika umurizo nk'uko agira imana mo impaka ni zose muri stade abantu bacitse ururondogoro icyiza abayobozi bose barahari esidijire ndamubona ni n'umunyamategeko nicyo cyiza yitegure kwakira impapuro za polisi zirega ibintu ntazi ibyo ari byo abanyamakuru hano muri utu tuzu twogerezamo impaka ni zose abafana muri stade impaka ni zose abari gukurikira umukino kuri radiyo rwanda impaka zacitse abari gukurikira kuri magic sport induru ziri kuvuga ni ibyo by'umupira ni uko iby'umupira w'inyarugenge wacu ni uko bimeze n'ubufindo ni maji ni amahano ni amarorerwa
Kamubeze niyogereza umupira mutancura n'umwuka. Iminota imaze kuba 86, ikipe ya Police 2 kuri 1 cy'ikipe ya APR. Attention, gonga n'umutwe. Umupira busaro cy'ikipe ya Police barawirukangira hano. Uragenda urarenga ubita ntwari yo bikarenga imyumvire. Muri 2012 nari ndaho nogeza igikombe cy'uburayi. Icyo gihe Espagne itsinda abataliyani bitego 4 ku busa. Urumva imyaka 11 ndi muri bino bintu. Urumva nanjye maze imyaka myinshi kamemo. Ariko nibwo bwambere kuva nakogeza umupira nabona icyo bita scandal, amarorerwa amahano. Yongera ryama umuzamu wa Police witwa Rihungu. Yongera ryama iminota 85 ishira 85 turacyari.